Imyaka 27 irashize. Umwamikazi wa nyuma w'u Rwanda Rosalie Gicanda yishwe. Tariki ya 20 Mata 1994 nibwo inkuru mbi yakwirakwiye ko umwamikazi wa nyuma w'u Rwanda Rosalie Gicanda yishwe n'ingabo za Leta y'u Rwanda yakoraga genocide azizwa yuko ari umututsi kazi. Gicanda yashakanye n'umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa Charles Léon Pierre. Tariki ya 13 Mutarama 1942 yabayeho nabi asuzugurwa nyuma y'urupfu rw'umwami Rudahigwa ubwo yatangiraga I Bujumbura ku buryo bw'amayobera tariki ya 25 Nyakanga 1959. Nyuma yo gutanga k'umugabo we byajyanye n'ihurura ry'abarwaniraga Repubulika ariko barushaho gutesha agaciro ingoma ya cyami n'ibimenyetso byayo. Mu 1961 Perezida Kayibanda Gregoire yirukanye mu rukari umwamikazi Gicanda. Yaje gutura mu mujyi wa Butare mu karere ka Huye. Ariho hahoze abari abasirikare ba Habyarimana hamwe n'interahamwe bamusanze bakamwica ku wa 20 Mata 1994. Muri Repubulika ya mbere n'iya kabiri umwamikazi Gicanda nubwo yari mu gihugu yabayeho nabi n'agaciro afite nk'uwahoze mu buyobozi bukuru bw'igihugu. Gicanda wari umuyoboke ukomeye wa Kiliziya Gatolika yabayeho mu buzima bworoheje mu mujyi wa Huye abana n'umubyeyi we ndetse n'abandi bagore bake bamufashaga mu mirimo itandukanye. Ubwo genocide yatangiraga umwamikazi Gicanda yagiye yishingikiriza Jean Baptiste Habyarimana wari préfet wa Butare warwanyije cyane umugambi wo gutsemba Abatutsi. Tariki ya 17 Mata préfet Habyarimana yatawe muri yombi nyuma aza kwicwa. Umwamikazi Rosalie Gicanda yatangiye guterwa ubwoba ko nawe agiye kwicwa hamwe n'umuryango we. Raporo ya Human Rights Watch yasohotse mu 1999 ivuga ko umwamikazi Gicanda wari ufite imyaka 66 yasabye Joseph Kanyabashi wari burugumestri wa komini Ngoma I Butare kumurinda undi nawe arabyanga. Tariki ya 20 Mata ahagana saa 5 z'amanywa abasirikare bayobowe na Lieutenant Pierre Bizimana binjiye mu rugo rw'umwamikazi Gicanda ku mabwiriza yari yatanzwe na Captain Eric Defense Nizeyimana wari umuyobozi ushinzwe ubutasi n'ibikorwa mu ishuri rikuru rya gisirikare ESO ubwo genocide yakorwaga. Abo basirikare bamaze kwinjira mu rugo rw'umwamikazi baramufashe n'abandi bagore batandatu babanaga barabatwara muri urwo rugo hasigaye umubyeyi wa Gicanda wari ufite imyaka 80 n'undi mukobwa wo kumwitaho. Abasirikare bafashe Gicanda nabo bari bafatanywe babajyana inyuma y'inzu y'ingoro ndangamurage y'u Rwanda barabarasa barapfa. Ku gicamunsi abasirikare bagarutse mu rugo rwa Gicanda gusahura. Hashize iminsi baragaruka bica n'umubyeyi we. Raporo ya Human Rights Watch ivuga ko hari umupadiri wasabye ko umubiri wa Gicanda washyingurwa mu cyubahiro. Burugumestri Kanyabashi yohereza abagororwa bo kujya kuzana bawushyingura hafi y'urugo rwe. Umwe mu baganiriye n'umukobwa wabashije kurokoka witaga ku mubyeyi wa Gicanda ngo yamubwiye ko mbere y'uko Gicanda nabo bari kumwe bicwa babanje kuvuga isengesho bishyira mu maboko y'Imana. Muri 2012 mu rukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwashyiriweho u Rwanda rwakatiye Captain Edefonse Nizeyimana igifungo cya burundu ashinjwa kwica umwamikazi Gicanda n'abandi Batutsi. Ababaye n'abazi neza umwamikazi Gicanda bavuga ko ari umubyeyi wicishaga bugufi kandi agakunda abantu bose atarobanuye. Mu buhamya Perezida Paul Kagame yatanze 2017 avuga ku mateka y'ubuto bwe kuva afite imyaka 4 y'amavuko ubwo yatangiraga ubuzima bw'ubuhunzi.
yashimiye na Gicanda umwe mu bamufashije akabasha kurokoka. Ubwo buhamya bugaragara muri nimero 244 y'ikinyamakuru Jeune Afrique yasohotse ku wa 11 Kamena 2017. Iyi yiswe amabanga y'ubuto bw'abakuru b'ibihugu barimo na Perezida Paul Kagame, Ali Bongo Ondimba, Umwami Mohamed wa gatandatu wa Maroc na Alpha Condé. Perezida Kagame yasobanuye ko igihumbi kimwe 1961 mbere gato y'uko u Rwanda rubona ubwigenge ubwo yari afite imyaka 4, Abahutu bari batuye ku musozi wa Tambwe bashyigikiwe n'ubuyobozi bigabije aho umuryango we wari utuye batwika inzu zaho ndetse bagirira nabi Abatutsi. Icyo gihe umubyeyi we yatangiye kumutegura ngo bahunge, hahise haza imodoka umushoferi wayo ashyikiriza umubyeyi wa Perezida Kagame ibaruwa ivuga ko atumwe n'umwamikazi Gicanda wari utuye i Nyanza mu rugendo rw'iminota 45 uvuye aho bari batuye. Rosalia Gicanda yasabye uwo mushoferi kubahungisha muri ibyo bihe by'amakuba. Perezida Kagame n'abandi bantu bari baturanye binjiye muri iyo modoka mu gihe igihiriri cyayabahigaga cyaturukaga ku wundi musozi gihita kirasa mu byo bari batunze. Icyo gihe basanze umwamikazi Nyanza mbere y'uko bafata inzira berekeza mu Mutara, aho naho ubwicanyi bwabasanze bagahungira muri Uganda. Gicanda yavukiye Rwamagana 1928, yakuze arangwa n'ikinyabupfura ari nabyo ngo byatumye abengukwa n'umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa. Umwamikazi Gicanda aruhukiye mwima ya Nyanza ahatabarijwe umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa na Kigeli wa kane Ndahindurwa. Buri mwaka tariki ya 20 Mata hategurwa gahunda yo kwibuka umwamikazi Rosalia Gicanda, itegurwa ku bufatanye n'umuryango we n'ubuyobozi bw'ikigo cy'igihugu ndangamurage z'u Rwanda. Bakunzi b'inganji Rwanda ndabashimiye. Umwanditsi w'ibitabo Alex Kagame aragira ati basomye nimugwire, nanjye ndagira nti nimukurikirane inganji Rwanda mukora subscribe. Murakoze cyane.